umuntu ashobora kwibaza. Turanza gushimira Apostle Dan na Pastor Joseph batubwiye iby'agakiza, batubwira yuko agakiza Imana yagatanze kuri buri wese kandi arakiteka kubera ko nuwa gatanze ari Uwiteka. Ariko hari imirongo dushobora kwibaza nk'abantu basoma Bibiliya, cyane cyane hari ikintu bavuze kijyanye no gukwiranya. Iyo usoma Bibiliya udatekereza kuri iki kintu cyo gukwiranya, ugasoma Bibiliya nk'usoma yina igitabo gisanzwe, utabasha gutekereza ku mirongo imwe n'imwe ngo ukwiranye neza, hari ubwo wagwa mu mutego ukaba wavuga ibintu bitari byo. Ibyo bibazo rero nibyo tugiye kwibaza, tukabibaza abadufashije muri sesiyo turiho ijyanye no n'agakiza, kugira ngo dusobanukirwe neza. Ejo hari bimwe ushobora kuba warabwiye abantu, ugasanga bibabwiye mu buryo butari bwo, ugasanga ibyo uri kuvuga mu by'ukuri ntabwo bijyanye n'ukuri kw'iri jambo turi kwigaho. Reka rero turebe ibyo bibazo. Ni ikibazo ngiye kwibariza Apostle Dan. Ni imirongo imwe tuza gusoma, harimo ikibazo nza kumubaza, ubwo araza kudusobanura kugira ngo twumve neza, tutaza gusigarana ikibazo, kuko ntabwo Bibiliya ikontraduiza cyangwa se yirwanya nk'uko abantu bamwe babitekereza, kuko hari igihe usanga hari ibibazo wibaza ugasanga ubuze igisubizo. Ikibazo cyanjye rero ngiye kubaza Apostle Dan kiri mu rwandiko rwa mbere rw'Abakorinto ibice 9 umurongo wa 24 kugeza kuri 27 na 7. Haragira hati: ntimuzi yuko mu birori abasiganirwa biruka bose, ariko ugororerwa akaba umwe, namwe aba ariko mwiruka kugira ngo mugororerwe. Umuntu wese urushanwa yirinda muri byose, abandi bagenzereza batyo kugira ngo bahabwe ikamba ryangirika, naho twebwe tugenzereza dutyo kugira ngo duhabwe iritangirika. Ku murongo wa 26 aragira ati: nuko nanjye ndiruka ariko si nkutazi aho njye, nkubita ibipfusi ariko si nkuhusha. 27, ahubwo mbabaza umubiri wanjye nkukoza uburetwa ngo ahari ubwo maze kubwiriza abandi, nanjye ubwanjye ntaboneka ko ntemewe. Ikibazo cyanjye rero kiragira kiti: ese iri kamba dusiganirwa ryaba rihuriye n'agakiza? Ni ikibazo umuntu yakwibaza aho ngaho. Turagira ngo dufashe uhuze iby'agakiza twabonye ushize, tubona ko agakiza arakiteka. Ese iri kamba risiganirwa ryo rirasigura iki tujyanye n'iby'agakiza kwize? Murakoze cyane. Ya ndagira ngo banze mushimire ku bw'icyo kibazo. Icyo ni icya mbere. Ikindi ndagira ngo nanone nshimire abantu mu by'ukuri bakomeje gukurikirana izi nyigisho zijyanye na n'iby'agakiza, nk'uko n'ubundi umuyobozi yigeze kubivuga atubwira ko byakabaye ari iyo nyigisho ihereweho, kuko turi kuvuga agakiza ubundi icyo cyakabaye cy'ibanze ku bantu bose mbere yo gutera izindi ntambwe. Iri jambo agakiza soteriology, mu by'ukuri uburyo umuntu yumva agakiza buriya bizakwere kuko yumva Yesu, kuko yumva Kristo. Impamvu tukwiye kumva neza iby'agakiza ni ngo uko umuntu asobanura agakiza uhita wumva uko yumva Kristo Yesu. So utakumva neza birumvikana ko atumva Kristo neza, kuko Kristo Yesu ubwe ntabwo wamutandukanya n'agakiza. Igisobanuro cyose duha agakiza tugashakira mu bintu bitandukanye bitari we, icyo nicyo kikwereka nyine ikibazo twagize mu byo kumenya Kristo Yesu. Soteriology rero aribyo by'agakiza rwose byumvikane ko bihagaze kandi bishinze imizi yabyo muri Kristo Yesu. Hari ikintu rero kinangaza ukibaza, ese koko agakiza kandi kavugwa
niba tarako ngako gashinze imizi muri Kristo Yesu ubundi ni agakiza n'icyo ubundi karamutse katari icyo ngicyo kiva muri Kristo Yesu kandi nibutsa ko nanone si kiva muri we gusa duha atandukanye nacyo n'icyo duha hamwe nawe donc aratwiha uko kutwiha n'icyo gakiza icyo ni ikintu gikomeye cyane now nsobanuriye imirongo uyu murongo nansabye gusobanura mu Bakorinto nanone nakwifuza kuvuga iki mbere yuko uwo murongo ngusobanura muri makeya hari dushobora no kuvuga kuri iyi mirongo nda nakazabona nindi ni myinshi pe ariko hari ikintu dukeneye nyine gusobanukirwa kwanza mbere yuko n'uyu murongo mwinjiramo ikintu dukeneye gusobanukirwa ni iki n'uburyo ndetse naho dushingira dusobanura n'ibi dusobanura kuko ushobora kwibaza ikibazo gikomeye ukavuga ariko ubundi kucyo bisobanura gutyo ushingira he usobanura ibyo bintu kucyo bisobanura gutyo wowe nundi muntu ashobora kuvuga ngo nange mfite ubundi buryo mbisobanuramo kandi aho niho wagiye haba ikibazo ugasanga mfite uko mbisobanura n'undi afite uko abisobanura none bikaba bigasa nkaho dufite uburyo bwinshi bwo gusobanura butandukanye bigatuma turwanya cyangwa duhuza ibidahuzwa tugatandukanya ibidatandukanywa mbega ako kavuyo kose gashingiye ku kintu cy'ingenzi dukeneye kumenya reka nsome umurongo nshaka gusoma nyuma ngaruke hariya kugira ngo numvikanishe kubera icyo ari ngombwa mu rwandiko rwa kabiri rwa Petero igice cya gatatu rwandiko rwa kabiri rwa Petero igice cya gatatu ndabivugamo vuba nihuta kugira ngo ngaruke ku kibazo nabajijwe aravuga ngo mumenye yuko kwihangana k'umwami wacu ari agakiza mumenye yuko kwihangana k'umwami wacu ari agakiza ngaho byonyine banza bumve icyo gisobanuro cy'agakiza ngo mumenye yuko kwihangana k'umwami wacu ari iki ari agakiza ndikubwira nyine kudashobora gutekereza agakiza ngo ukuremo umukiza mumenye ko kwihangana k'umwami wacu icyamubayeho ibyo byose yace mbega icyamubayeho cyose ngo niko gakiza ariko twereka rero kwa gakiza ari uwo nguwo nibyo yakoze nibye n'icyamubayeho mumenye yuko kwihangana k'umwami wacu ari agakiza nk'uko mwene data ukundwa Paulo yabandikiye abwirijwe n'ubwenge yahawe so Petero ndabibutsa ko yari uhagarariye intumwa 12 uyu akaba yari afite ubutware mu ntumwa 12 zagendanye na Yesu mu buryo bw'umubiri ndetse icyo yavugaga cyasaga nk'aho ari cyo cya nyuma kubera umwanya yari afite si umwanya gusa urebye no gusobanukirwa urebye yasaga nk'aho asobanukiwe wajijutse muri ibyo bintu ugereranyije n'abandi kuko hari abantu batatu Petero, Yakobo na Yohana Yesu yajyaga ajyana nabo by'umwihariko akagirana umwanya nabo urenze uw'abandi aho yashakaga kujya so hari ibihamya byinshi bikwereka ko hari amakuru nibura yisumbuyeho Petero yakagombye kuba afite now iki rero aratubwira ngo ikintu mbamenyesha nuko kwihangana k'umwami wacu ari agakiza nk'uko mwene data ukundwa Paulo yabandikiye abwirijwe n'ubwenge yahawe uyu Paulo Petero ari kuvuga ntiyari ahari muri ba bandi 12 igihe Yesu yapfaga Paulo ntiyari igihe Yesu yarari magenda mu murimo usanzwe Paulo ntiyari ahari mbega abari bahari naba ngaba ni Petero ariko tekereza urwego rwaho Petero uwagendanye na Yesu agaraye n'izindi ntumwa akavuga ati reka mbabwire hari undi mugabo witwa Petero Paulo ndagira ngo mubwire ngo ni nabwo bwa mbere tubona umuntu arekomanda undi muri Bibiliya nta handi ubundi nago umwanditsi aza ngo arekomanda undi ngo murebe undi muntu ariko Petero uhagarariye izo ntumwa aravuze ngo hari undi mugabo witwa nde witwa Paulo ngo kandi uwo Paulo yahawe ubwenge amen yahawe ubwenge
sibyo yavuze n'ibintu ngo agiye kuvuga yabivugaga abwirijwe n'ubwenge yahawe ubwo n'ubwiru n'ukumenya ibyimbitse abandi batamenye n'ugusobanukirwa ibyo abandi batashoboye gusobanukirwa icyo ari kwita ubwenge yahawe 16 bavuga ngo ndetse no mu nzandiko ze zose ikintu navuga ngo twakwitsaho ni zose amen kuko ushobora gutera gukuramo urupapuro urwandiko rumwe ariko aratubwiye ngo mu nzandiko ze zose yavuze ibyerekeye ibyo yavuze ibyerekeye ibiki rero ibyerekeye agakiza so Paulo ari kuvugwa na Petero ngo ndababwira ko hari umugabo wanditse inzandiko ze zose zivuga ibyo no kuvuga agakiza mu yandi magambo ari kututungira gatoki ngo niba mushaka gusobanukirwa neza iby'agakiza ni musome inzandiko za Paulo uzi ikintu gitangaje mu bukristo hirya no hino basoma ibindi byose uretse inzandiko za Paulo that's true ushobora kuvuga inkuru ushobora gukurikiranya ibiri muri Zaburi ushobora kuvuga ibiri mu bami ushobora kuvuga iby'ubuhanga bw'umubwiriza ndetse na Salomo ibyo byose ari kutubwira ngo inzandiko zivuga iby'agakiza amen inzandiko zanditswe na Paulo ngo kandi zose amen iki rero tugomba kucyumva mwumve ni kuki dusobanura ibyo dusobanura n'ukubanza kumva mbene ibi bintu ukumva yuko hari umuntu nabisobanura mu buryo bwiza wanabiherewe ububasha n'ubwenge kugeza ubwo intumwe iruta izindi muzagendanye na Yesu nayo ubwayo ibihamya amen iki kintu nicyo kwitondera kandi nicyo kwitabwaho ngo akavuga ngo icyakora zirimo bimwe biruhije gusobanukirwa ndatekereza ko ari imwe mpamvu turi kubazwa ibibazo uko n'urwo rwandiko rw'abakorino n'urwa Paulo so zirimo bimwe biruhije gukora iki gusobanurwa aha rero niyo mpamvu turi hano kugira ngo dusobanure ibyo byitwa biruhije gusobanurwa ariko ntabwo biruhije gusobanurwa kuri bose kurikira wumve uko avuga ngo iby'abaswa bahindagurika bagoreka numvaga abantu bigora nabaswa anland abaswa bahindagurika bagoreka so ari kutubwira aba baswa rero iri jambo ubuswa nagari kuvuga ko ari gushaka kuvuga abantu batigishijwe abantu batigishijwe n'ukuri nawe wigishijwe wamenya uramutse ufunguye umutima kwigishwa wamenya so nibavuga abaswa rero ntuhite wibarira muri akara urakara avunga ubwo ushatse kuvuga iki ushatse kuvuga twebwe yawe nturimo kuko iyo wigishijwe uva urajijuka so hano rero aravuga ngo hari abaswa ni ukuvuga abatigishijwe bahindagurika iri jambo guhindagurika nyine ntibakomeye they are not stable na stability na musingi nta musimamo kuko rero nta musimamo ikintu cyose gihusha jyana nacyo ikintu cyose yumvisha ahita avuga ngo nicyo ikintu cyose bavuza ahita avuga ngo nicyo buri kintu cyose arasakuma ubwo icyo ni igihamya cy'uko nawe adashinze adahagaze ari kuvuga ngo bahindagurika ijambo ni bahindagurika bagoreka urumva ikibabaho bahita bafata bya bintu by'ukuri bya Paulo yigishije bakabigoreka bakabigoreka kubwo impamvu ebyiri cyambere n'ibigishwa icya kabiri nabwo bakomeye nabwo bahagaze barahindagurika uko guhindagurika rero ndetse nuko kutigishwa byateje ingorane nyinshi mu misobanurire y'ibi byanditswe bitandukanye Paulo atwigisha nyamara byakadufashe kumenya iby'agakiza
ahubwo abantu bakivugira bakanabihimbira bakongeraho bagakuraho bakagabanya bagakuba bakavanga vanga bigasoza nta muntu usobanukiwe icyo yari ngo nkuko bagira ibyanditswe bindi bakizanira kurimbuka nkuko bagira ibyanditswe bindi anu iyo turi gusoma mu isezerano n'icyo bagakoresha ijambo ibyanditswe byera byahumetswe n'Imana urugero Pawulo yandikira Timoteo ibyanditswe byera byahumetswe n'Imana ashaka kuvuga iby'isezerano rya kera scriptures yashaka kwerekana isezerano rya kera naho hano aratubwira iki rero ngo ibyaba ibyanditswe ngo ibyo abaswa bahindagurika bagoreka nkuko bagira ibyanditswe bindi bakizanira kurimboka sari kuvuga ngo nibindi byanditswe ntibabyumva ibyitwa ibyanditswe nibyo mwisezerano rya kera nabyo barabivanga nicyo ari kuvuga ikindi kandi gitangaje rero nuko ari kutwereka ko niba Paulo ari kuvugwa kuri uru rwego ngo niwe wanditse ngo muzandiko ze zose zarimo agakiza yavuzemo iby'agakiza yaranze akavuga ngo nibindi byanditswe ubwo ari kutwereka agaciro n'umwanya Paulo yihariye mu isezerano rishya yuko abereye itorero icyo Mose we ubwe yari abereye isezerano rya kera amen that's true icyo kintu uracyumvishije Mose icyo yarabereye isezerano rya kera n'umwana yabaye umuhuza w'isezerano rya kera abisireli bamwemeraga nk'umuntu wabahaye amategeko ibintu byose bashaka kubaza niwe babibajije maze icyo tubona aha nuko ibi byanditswe na Mose ariko batubwiye ngo nanone mu isezerano rishya cyangwa se mu by'agakiza umuntu twareberaho twakumva ibyo avuga yitwa Paulo so Paulo abereye itorero isezerano rishya church itorero ekeresia icyo Mose yari abereye iyo ngiyo bayita kahari ngo naryo ni irindi torero itari itorero rihuje abanyamahanga n'abayuda ahubwo riya ryari ry'abayuda gusa ibyitwa na itorero ryo mu butayu Imana ishimwe cyane rero kuko aduhishurira iki kintu gikomeye ni Petero uri kubivuga ngo nuko rero bakundwa ubwo muburiwe hakiri kare mwirinde mutayobywa n'uburiganya bw'abanyabyaha tutayobywa ni iki n'uburiganya bw'abanyabyaha tekereza akavuze ngo abo bagoreka ndetse ba bata babaskwa ubwo bahindagurika abo bantu abise yuko abahaye irindi zina ngo n'abanyabyaha ngo nuko rero bakundwa ubwo muburiwe hakiri kare mwirinde mutayobywa ubwo muburiwe hakiri kare mwirinde mutayobywa n'uburiganya bw'abanyabyaha mukareka gushikama kwanyu kuki avuga ngo uburiganya buri hehe hano bw'abanyabyaha ngo nubutuma murekeraho gushikama murekeraho ibyiringiro byanyu bifite rufatiro ruhoraho ku buryo nakunyeganyezwa kwari kokoze aravuga ngo ikintu cyose gituma mushidikanya kuri ibyo byiringiro mufite by'iteka ryose muri kagakiza aravuga ngo abo bantu babikora abise ngo abanyabyaha batuma abantu batekereza bakurikije ibyo abanyabyaha bari kubabwira uzi icyo ari kuvuga ari kutubwira ngo kubera ko Paulo yigeze yandika avuga ngo bafite inkovu z'ubushye inkovu z'ibyaha zimeze aha iyo ni sin consciousness kubera ko bo batakize icyaha batamenye uko twakize icyaha batamenye ibyo gukiranuka gushya twahawe baracyafite sin consciousness now iyo bigisha ntabwo baguha ntabwo bagusobanura gukiranuka ko nabo nibakumva baguha ibyo bafite kubw'ibyo bakomeza kuvuga iby'icyaha batazi ko cyakuweho na Yesu ibyo babyita inkovu z'ibyaha by'ubushye imbere muri bo baba bagufite hano nanone abise ngo ni abanyabyaha ngo kandi icyo bagutera bakuzana mu bwoba ngo ubwoba bukagutaha ku buryo iki kubaho ngo urekeraho
gushikama kwawe so nubu gifite nubu bizi niba ufite ubugingo boraho nuba wizeye uko bizagenda bizasoza gute imana nibizi nibigera ku munsi w'imeruka imana izabi mbega ibyo bintu byose bituma namwe mwese mutame nabo bantu babibatera kuko nabo ubwabo badasobanukiwe batazi neza iby'agakiza k'umwami wacu gahishurwa by'umwe ariko tukabona mu nzandiko za Pawulo. Amen. Akavuga ngo ahubwo mukurikire mukurire nako mu buntu bw'Imana. Mwebwe mukurire mu buntu bw'Imana no kumenya Yesu Kristo umwami wacu n'umukiza. Ari we soko y'agakiza. Muri kubona ikibazo gikomeye kiri ntabwo abantu bazi umwami wacu Yesu Kristo n'umukiza. Kuko iyo umenye neza umwami wacu Yesu Kristo nk'uko watuyoboraga yatubwiraga umuntu umwe uciriritse akaba yarateje ikibazo uciriritse witwa Adamu waremwe hakaza umwana w'Imana utararemwe uhoraho. Amen. Uwaremwe agateza ikibazo utararemwe yaza ngo akananirwa kugikura. Uwaremwe agateza ikibazo ngo kikaba icyiteka utararemwe uhoraho yagikemura n'ibibi by'iteka byose. Ni ikibazo cyo kutamenya umwami wacu Yesu Kristo n'umukiza. Arangije aravuga ngo icyubahiro kibiki none n'iteka ryose. Amen. Amen. All right, now cya kibazo cyabajijwe. Reka nyivugeho ikibazo cyabajijwe noneho kiri mu Bakorinto ba mbere. Urwandiko rwa Paul. Rwa mbere urwandiko Paul yandikiye Abakorinto icyenda. Okay. 24 havuga ngo haragira hati reka nongere mbasomere. Ntimuzi yuko mu birori abasiganwa biruka bose ariko ugororerwa akaba umwe. Namwe bari kumwe mwiruka kugira ngo mugororerwe. Yego. Yego. Ku murongo wa 25 umuntu wese urushanwa yirinda muri byose. Abandi bagenzereza batyo kugira ngo bahabwe ikamba ryangirika. Naho twebwe tugenzereza dutyo kugira ngo duhabwe ikamba duhabwe iritangirika. 26 kuko nanjye ndiruka ariko sinkutaza honje mu bitano bipfunsi ariko sinkuhusha. 27 ahubwo mbabaza umubiri wanjye nk'uko zuburetwa ngo ahari ubwo maze kubwiriza abandi nanjye ubwanjye abonekaho ntemewe. Ndatekereza ko hariho hanakomeye wenda wo kwibaza mu murongo 27 ahubwo mbabaza umubiri wanjye nk'uko zuburetwa ngo ahari ubwo maze kubwiriza abandi nanjye ubwanjye ntaboneka ko ntemewe. So hano none igitekerezo kikaba cyakumvikana ko uri kuvuga ko ushobora kubwiriza abandi ariko wowe bigasigara ukijijwe. Yego. Hanyuma bigasoza utemewe. So bikagaragara yuko ibyo ari byo byose ni ugucunga neza kuko ushobora gusanga utemewe kandi warigishije abandi. Yego. All right. Now, icyo rero nicyo dukeneye gusubiza. Yeah. Igice cyose cy'8 n'igice cy'7 twemeje. Okay, ndi kuvuga igice cyo twigishije, igice cy'7 cy'8 cyavugaga iby'agakiza kiteka, warakiteka. Now, so birasa nkaho uyu murongo uri gushaka kwerekana ko hari ukuntu wo ushobora kubwiriza abandi bigasoza uciyeho ugiye ubaye icyapa abandi bakayicyapa abandi bakajya mwijuru ugasigara kuko utemewe. Alright, nicyo dukeneye kumva. Now, kimwe mu bintu dukeneye kumva kandi tukitsaho, icya mbere iteka ryose ni byiza kureba context. Ikintu cyitwa context kikwiye kwitabwaho. Ni ukuvuga ngo nago kwanza ari byiza gusoma umurongo umwe
ngo wibwire ko murongo muri guha igisobanuro cy'ibyo wibazaga. Icyo ni icya mbere. Cya kabiri, ni byiza kumva by'umwihariko Paulo uvuga agakiza. Ese niwe waba uri kuvuga ko ka gakiza ko ariwe barekomanze Petero ari warekomanda? Ese ubwo yaba Paulo ari kutwigisha yuko arakigiye gito ku buryo gashobora gutakara? Urumva poso n'imirongo twize yari ya Paulo, ni Paulo wandikaga, niho twasomaga twari ubwo byavuga ko yirwanya. Yego, so twakwibaza niba ari kwirwanya. Ukuri siko biri, kuko uyu murongo utubwiye neza ngo ahubwo mbabaza umubiri wanjye nkoze uburetwa ngo ahari ubwo maze kubwiriza abandi, nanjye ubwanjye naboneka ko nemewe. Wowe igitekerezo hano, niba twakibonye ku murongo wa 24 yatubwiye gusiganwa, atubwira yuko hari amasiganwa yose ava akagera afite amabwiriza, afite uko abateye, kandi iyo ugiye gusiganwa ugomba kumenya mbese iyi miterere y'isiganwa bimeze gute. Nibutse umuntu umwe barimo basiganwa ku magare noneho ayo binzira kuko aho bari bashyize ngo amagare yose agomba guca, we aza guca ahandi hantu asanga niwe wenyine agira ngo yabasize. Kumbe inzira yaciye nayihuriye naho iyo bashyizeho agomba gucaho. So hano Paulo afata urugero rw'umwatrete rw'umuntu usiganwa, rw'umuntu usiganwa, agafata urwo rugero gusiganwa akavuga ngo hari ikintu kibaho ku muntu usiganwa wese. Hari ukuntu yitegura akanakora imyitozo yitegurira gutsindira ikamba ryangirika. Yego, iyo ari kwitegura aba yitegura gusiganwa agakora imyitozo. Umve, iyo myitozo ni ukugira ngo yikipinge umubiri we uba uri tayari, aba ari fit, aba ameze neza ngo azabone ikamba rikoze iki ryangirika. Now muri uyu murongo niba murebye, iyi niyo context akatubwira ngo niba hari uko gusiganwa byanga bikunda usiganwa agomba kwitegura akurikije iryo siganwa agiye kujyamo kugira ngo abe fit ashobore gutsinda iryo siganwa. Urugero atanze hano n'urwo abo basiganwa nuko bigenda. Now ndagira ngo nsome kuri umurongo wa 27 uhurira he nabyo. Ahubwo na 26 rekambwe ngo nuko nanjye ndiruka ariko sinkutaza honja. Mbega ari kugereranya wa wundi nawe usiganwa azi amabwiriza, azi icyerekezo, kandi yarakoze imyitozo yo kuba ari tayari. Ngo nkubita n'ibipfunsi ariko sinkuhusha. Amen. Ngo ahubwo mbabaza umubiri wanjye nkoze iby'uburetwa. Iri jambo kubabaza umubiri wawe ukoresha iby'uburetwa ni to keep yourself fit. Ubundi hano ni imyitozo isanzwe umwatlete wese akora. Muri kumva icyo kuko urugero niba uzirukanka ukaba ufite inda uziruka kilometero nga 20 bisaba ngo ukore imyitozo uringanire kabisa ube fit. Iyo utari fit ntabwo mu by'ukuri ushobora gukora iryo rushanwa. Hano icyo ari kutwereka ni imyitozo, godly exercise, ni imyitozo yakoraga kugira ngo abakwiriye rwose ashobore gutsinda irushanwa. Hano naho biri guhurira n'agakiza. Amen. Ahubwo hano bari kwita cyane ku murimo, ministry. Ubundi igitekerezo kiri hano ni ministry. Ndagira ngo mbumvishe iki kintu mukiteho. Iyo bije kuby'agakiza ntabwo qualifying, ntabwo dukenera qualification. Niwe udutsindishiriza, niwe utuma twemerwa mu by'agakiza. Ariko iyo bije kuri ministry, reka urugero kubuyobora abandi bantu, urugero niba ugiye kuba umuyobozi ahandi hantu bisaba ube warateguwe, waratunganijwe, waratojwe, ukagera ku rwego rwawe ushobora gufasha abandi. Kuko ntushobora kuyobora abandi cyangwa ngo ufashe abandi bantu nawe ubwawe udashoboye rwose. Ntacyo uzabafasha, nta n'icyo uzabamarira. Ni muri uru rwego yerekanaga ministry. Hano yerekanaga ministry, umurimo. Aravuga ngo mu by'ukuri umuntu wese ukora uyu murimo
icyambere akwiye kumenya amabwiriza ibyashyizweho kandi n'urwo rufatiro iyo birebye nabwo ubyihindira hari ibyashyizweho Pawulo avuga ibyo byashyizweho nge ndabizi ibyo byashyizweho ndabisobanukiwe Now mujye avuga rero ko ibyo byashyizweho abizi kandi abisobanukiwe bijyanga bikunda ngo nabandi bose bagiye gusiganwa cyangwa bagiye kuba muri ministry bagiye kuba abayobozi bagiye gufasha abandi nabo bakwiye kuba qualified nabo bakwiye kuba baratojwe bagategurwa kugira ngo bakore uwo murimo neza Now niba datozwa ngo bakore uwo murimo neza hari ikintu kizababaho ikizababaho ni iki bazakora ariko bari disqualified gute rero niba ubuzima bwabo butagaragaza umucyo w'ibyo bigisha w'ibyo bahagarariye abantu ntibazabumva abantu bazabisuzugura abantu ntibazabatega amatwi nibivuze yuko badakijijwe ahubwo bivuze ngo muri iyo position yarimo ubuzima bwe n'ibyo yigisha ntibihura kandi ubwo bidahura abantu utuma uba disqualified imbere yabo ntabwo ari imbere y'Imana mwibuka imbere y'Imana dutsindishirizwa no kwizera iby'agakiza ntabwo ari twe duqualifying ni Imana iduqualifying muri Kristo Yesu ariko kuby'umurimo wo gukora ufasha abandi bantu byanga bikunda ugomba kuba ukwiriye ugomba kuba hari urugero yuri kwiga muri Timoteo wa mbere ari kuvuga iby'abayobozi uko bakwiye kuba bameze yagiye avuga ingero nyinshi avuga abadiakoni avuga abepiskopi ubwo no kuvuga abayobozi avuga amatsinda atandukanye uburyo bakwiye kuba bari qualified kugira ngo bashobore gufasha abandi so iki nicyo ari kuvuga ngo niba ugiye gukora umurimo ukwiye kumenya iby'ibanze n'iby'ingenzi kugira ngo mubyukuru tutukisha icyo uhagarariye cyangwa icyo uri kuvuga ariko nawe bihuriye n'iby'agakiza ndumva ari icyo nasobanura harakoze cyane aposo kuri ibisobanuro duhaye ni ibisobanuro bidufasha kumva neza kuko hari ukuntu umuntu afata umurongo umwe ugasanga ubyajemo ibindi bintu bitajyanye na context umwanditsi yabivuzemo gake wenda nkwereke gakeya murambabarira nko ku murongo wa 19 iyo uri kureba Paulo ari kusobanura guhera ku murongo wa 19 agiye kugera hariye abisobanura avuga ngo nubwo kuri bose ndi umudendezo nihinduye imbata ya bose kugira ngo ndusheho kunguka benshi urumva n'umurimo yakoraga aravuga ngo nariyoroheje mpinduka nk'imbata kugira ngo nunguke benshi urumva icyo kintu ngo kuba yuda nabaye nk'umuyuda kugira ngo nunguke abayuda no kubatwarwa n'amategeko nabaye nk'utwarwa n'amategeko nubwo kubwanje natwarwa nayo kugira ngo nunguke abatwarwa n'amategeko urugero Paulo yagiye Yerusalemu ageze i Yerusalemu ajyanyeyo na Timoteo bakigera i Yerusalemu ngo babona Timoteo baravuga ngo uriya ni umunyamahanga ko yari umugiriki uriya ni umunyamahanga ni ikizira nagakwiye gukandagira mu rusengero byasabye ko Paulo bemera imihango n'imigenzo y'abayuda kugira ngo binjiremo barimoza ndetse bikonforma bajya ku murongo w'icy'abayuda bavuga kugira ngo bashobore kubaronga niyo qualification ari kuvuga ubyibuke ko ibyo ntacyo byongera cyabigabanye kugakiza kawe ariko ni qualification zo gufasha abandi no kubigisha kubaronga ugomba kuba ukwiriye rwose amen urakoze cyane turasobanukiwe kandi ni iby'igiciro kumenya ibi bintu bo hari ikibazo cya kabiri rero ni ikibazo ngiye nshaka kwibaza Pastor Joseph nacyo ni kijyanye n'agakiza n'ubu nibyo turiho icyo kibazo kiri mu Bafilipi ibice bibiri ku murongo wa 12 cyane cyane yenda tugeze no kuri 13 haragira hati nuko abo nkunda nkuko iteka ryose mwagega mwumvira uretse igihe mari gusa ahubwo cyane cyane nahari muba ariko musohoza agakiza kanyu mu mitima muhinda imishyitsi 13 kuko Imana ariyo ibatera gukunda no gukora ibyo yishimira ikibazo cyanjye rero kimeze gutya ko tuzi yuko agakiza twagahawe by'iteka akagakiza kaje gusohozwa kandi akaba ari twe tugasohozwa ubwo turagasohoza dute kandi twaragahawe by'iteka sinzi aho ngaho mwashyira umucyo kugira ngo
byumvikane neza ejo hatazagira umuntu uterura uyu murongo akawujyana mu buryo butari bwo kandi atari cyo yenda umwanditsi yashatse kuvuga murakoze urakoze urakoze nawe mupenzi twibutsa ko uyu nanone ni Paulo wanditse biracyari mu murongo apose avugiyemo nge nkifuza kongera wendo ibintu nkabingahe ko bibiri cyabitatu cyangwa bine kugira ngo byumvikane neza mu minsi yashize muri izi nyigisho twavuzeho ku bintu bijyanye n'uburyo ukora approach ntabwo twabitizeho y'uburyo usobanukirwa ibyanditswe byera anabikomojeho ndavuga ni reka nongereho niki kuko ubwo bibe nko mu buryo bwo gufasha bene data nanone bamenye uburyo bakwiriye gukora approach kuri bibiliya kugira ngo cya kintu cyo kuba wavangavanga nk'ibyo umuyobozi yavuze wa gahunda kitabaho bityo bidufashe gusobanukirwa neza ntituba abakozi b'Imana bagira ipfunwe bakwiriye kugira ipfunwe ahubwo tuba abakozi b'Imana batavangiwe batavangavanze ku buryo bageraho bavanga audience yabo ukora iyo uri kwiga bibiliya hari iki nakoze ntago usoma umurongo umwe ureba context yose kandi kugira ngo wumve context buriya ubujyanama bwiza ni ukureba igice cyabanje ubwo ari byo bita post text na icyabanje pretext n'icyanyuma gikurikiraho post text kugira ngo uvemo hagati icyo ni ikingenzi ubwo ku muntu wiga bibiliya mbibutse ko gusoma bibiliya gutya biragaragara nyine hari izi ni ishu niyo mpamvu cyari ikibazo ugomba gukora study rero muri study ureba iyo post text pretext ukareba context ukareba na post text kugira ngo ubwo ubuze ko context ari yo icya kabiri ubwo nwa mu kinyarwanda bivuze ibyabanjirije icyo gice muri icyo gice nibikurikira icyo gice uri gusoma ukabyumva neza noneho rero ikindi cyo kurebgaho cyingenze cyane twibuke ko bibiliya dufite ntabwo yanditswe mu kinyarwanda yanditswe mu zindi ndimi barahinduye bahindura bashyira mu kinyarwanda cyo ni ikintu cyingenzi kandi byonyine niba yaranditswe isezerano rya kera imyaka 400 ubwo kera cyane kuko Yesu yari ariho ibi inyandiko nyinshi zari zisezerano rya kera zari zihari ubwo ndagira ngo mbibutse ko nanone ururimi rukura icyo kintu mukibuke kuvuga ngo birashoboka ko hari amagambo yabakoreshwa kiriya gihe uyu munsi bigoye ko twakumva icyo nacyo ntidukwire kugisiga ikindi isezerano rishya ryandikwa ubirebye ni imyaka 40 mu kinyejana cya mbere ubwo ibaze imyaka iciye kugeza ubu ngubu byafashe imyaka 40 hagati ya Yesu no kugera muri 70 hanyuma nibwo isezerano rishya ryanditswe byanditswe mu Kigereki byasabye ko babihindura ubwo bivuze iki bivuze ngo rimwe na rimwe hari niyo mpamvu udasoma ukora study niyo mpamvu rimwe na rimwe kugira ngo ikintu gitore neza bigusaba rimwe na rimwe kwirefera kujya kureba inyandiko za mbere niyo mpamvu bibiliya ikorerwa study ubwo mu bintu turi busobanure uraza gusanga twitaye ku gice cyose uko cyanditse rimwe na rimwe dufata ayo magambo yihariye ari butere wenda cyangwa ari gutera urujijo tukayasobanura neza kugira ngo urujijo ruvemo kuko Paulo wanditse agakiza ko ari akiteka ntago yakwica inyuma ngo yandika none ko atari akiteka nta muntu rwose ibyo byo birumvikana nta muntu ushaka gukora ibintu nk'ibyo Paulo niwe wavuze abatari abantu batari stable Paulo ntago ari umwe mu batari stable wari stable ibintu avuga ntago ahungabanywa ngo ave hano age hariya ikibazo rero mbajijwe ni mpamvu naringarutse ko ari Paulo wanditse uru rwandiko ubwo reka ngisome kugira ngo twumve ikibazo kirimo noneho turebe igisubizo cyacyo mu magambo make ngo nuko abo nkunda nkuko iteka mwajyaga mwumvira uretse igihe mpari gusa ahubwo cyane cyane nahari mube ariko musoza agakiza kanyu mutinya muhinda umushyitsi birumvikana ko ubwo byabivuze ko hari ibita agakiza hari uburyo kakozwe ariko ukenewe kugasoza nkawe none unagasoze utinya uhinda umushyitsi ntugasoze bya gutyo gusa ubwo havamo ibitekerezo byinshi tuzi imyizerere myinshi ugasanga umuntu nyine uburyo ubuzima bwa Gikristo yamaze kuvuga ko yakiriye Yesu nk'umwami n'umukiza we abaho mu buzima ubona ko ari kurwana intambara akaba afashe igihe mu ntambara
hakabamo n'imvugo zitanditse muri Bibiliya zikwirakwizwa ngo arwana n'isi na Satani n'umubiri ntago byanditse muri Bibiliya ariko mbese bikagaragara ko ubwo ari gusohoza agakiza bikaba ari muri uwo mujyo ubwo ari gusohoza iki cyanditswe afite icyanditswe kimufasha ndagira ngo tubirebe neza twitonde turebe kuko biroroshye kwa bivuga gutyo ariko reba umurongo wa 13 urahita uzana mu rujijo ngo kuko Imana ariyo ibatera gukunda no gukora ibyishaka ni Imana igiye kubigutera okay ushobora kuvuga nureba ngiye bindi gukora mu buzima ndimo Imana niyo iri kunsunika bikagaragara ko gusoza gakiza uraza kuvuga ko Imana iri kubigufashamo ariko mu byukuri ugenzeye mu buzima bwawe urebye usanga tuvugishije ukuru bawe umunyakuri mu mutima wawe ibyo bintu bikora ku giti cyawe uburi conscience yuko Imana itarimo upanga gahunda zawe ukora imishinga yawe uburyo ugiye kuba mu buzima bw'agakiza ukazajya ubiyerekeresha izi n'Imana ubwo nuko ho bisobanuye ariko mu byukuri nureba icyo umwanditsi ari kuvuga ngo Imana kuko Imana ari ibatera gukora gukunda no gukora ibyo yishimira umwanditsi ari kuvuga ngo ubundi ntibishoboka ko wakora cyangwa ngo ukunde ibyo Imana yishimira atari ibiguteye ubwo rero ntibyumvikana ukuntu yaba ari iri bubigutere umwanditsi akavuze ku murongo wa 13 ngo naraheza ku murongo wa 12 ngo abe yakubwiye ngo sohoza gakize bikagaragara yuko ari wowe ugiye kubikora nka you see harimo contradiction niyo mpamvu nshaka ko dusoma uyu murongo turebe kamere kuri iri jambo mutinya muhinda umushyitsi icyo rivuze cyane ko si hano wonyine yari vuze ibyanditswe bisobanura ibyanditswe ni umuco mwiza wo kujya ureba koko ko iryo jambo ritari aho honyine avuga mu Bakorinto ba mbere kabiri kamere ku murongo wa kabiri kuko nagambiriye kutagira ikindi mbamenyesha keretse Yesu Kristo ari we Yesu Kristo wabambwe aravuze ngo nta kindi nifuje kugira nabamenyesha ngewe Pawulo kereka Yesu Kristo wabambwe mirani magambo niwe wenyine Pawulo ntari buvuge mwimishinga ye ntari bwivuge ntari bwiyigisha arashaka kubereka Yesu gusa gatatu aravuga ngo nabanaga namwe mfite intege nke ntinyaminda umushyitsi mwinshi buretse wumve ntinyaminda umushyitsi mwinshi n'icyo ari kuvuga kubera iki n'icyo ari kuvuga iryo jambo riri representing iki ngo nibyo navugaga nkabwiriza ntibyari amagambo y'ubwenge yo kwemeza abantu ndagira ngo mbibutse kubaza amateka Pawulo yari umunyabwenge mubikiragano cye mu kinyejana cye yari umwe mu bahanga bahari cyane ko yanigiye kuri Gamaliyeli umuhanga wumvugaga n'abatambyi akabagira inama bafashe ibyemezo runaka bagahita babihindura ko ari Gamaliyeli wabivuze ariko aravuze ngo si ubwenge yashakaga bwo kwemeza abantu ngo ahubwo byari bigaragaza umwuka n'imbaraga niba ureba ku murongo wa 4 ari kutubwira ngo ndashaka ko ibigaragara biba ari umwuka n'imbaraga habe hatari mu bwenge bwanjye mwibuke ko Pawulo yari umunyabwenge cyane aha gatanu kugira ngo kwizera kwanyu kudagarara ku bwenge bw'abantu ahubwo mu mbaraga z'Imana mwumve impamvu Pawulo yatinyaga ari kuvuga arabizi Pawulo ko ari umunyabwenge arabizi ko ari umuhanga mu byo kuvuga ariko afite ubwoba ko ashobora gukoresha kuvuga kwe n'ubwenge bwe akinfluence imyizerere y'abantu mwumve n'icyo atinya ubwo niyo maviri jambo tujye gusubirayo ni representing ari hagarariye iki kutagirira icyizere ubushobozi bwa muntu great distrust in your own ability ni ryo jambo ubwo ntinya mpinda umushyitsi niyo mpamvu nababwiye ngo dukeneye kurebaho ayo magambo aturuka Bible bayikorera study ntago basoma birukanka gutyo gusa aha icyo rero niba mucyumvishe twumvishe ko utagirira icyizere ubushobozi bwawe hanyuma katugaruke kuri 12 ngo nuko abo nkunda nkuko iteka ryose mwajyaga mwumvira uretse igihe mpari gusa ahubwo cyane cyane nahari mubari ko musohoza agakiza kanyu musohoza agakiza kanyu iri jambo rero gusoza agakiza kacu ni terme katargazomai y'ikigiriki ivuga iki ivuga ngo vayo ku mwanzuro
iryo jambo gusohoza badutranslatingiye vayo ku mwanzuro vayo ku mwanzuro ubwo reka wumve icyo umwanditsi ari kuvuga ari kuvuga ngo agakiza kamaze gusohozwa agakiza karakozwe kararangira ari kuvuga ngo nawe vayo ku mwanzuro shobora kuza ku mwanzuro vayo kuri conclusion y'agakiza yakozwe conclusion y'agakiza yakozwe ni uko byose wabikorewe ni zero wowe ijana ku ijana imana ijana ku ijana Yesu Kristo none ari kuvuga ngo vayo kuri uwo mwanzuro w'ibyakozwe by'agakiza ngo udafite icyizere ubushobozi bwawe muracyumvise ngo kuko imana ariyo ibatera gukunda no gukora ibyo yishimira iyo utaje ku mwanzuro w'ibyagakiza kakozwe ko karangiye ukabuzi ko ari icyo ugiye gukora ntago imana ishobora gukorera muri wowe uri gukora icyo n'energie byiri ziri butandukane ziri burwananye kuvuga iyo ushatse gukora ibyagakiza kakozwe bisunika ibyamaze gukorwa Pawulo yari kubwira aba bene data akunda ngo abakunda ngo nabo nibagere ku mwanzuro baze kuri conclusion y'ibyagakiza badafite icyizere ubushobozi bwabo ubushobozi bw'umuntu ku giti cye ngo kuko Imana ari gutera gukunda no gukora ibyo ushaka yani magambo ibyagakiza byose bikubiye mu kuba ari Imana igutera no gukunda gukora ibyo ishaka ubwo ubyumve iki kibazo cyari giyari byari imirimo iri gukorwa nyuma yaho babereye abizera ari kubabwira ntago ari inputs zanyu ahubwo n'ubushake bw'Imana bukorera muri mwebwe nibi batera rero kubera ikibazo cya translation nuko nabivuze iri gukora study wita ku bintu byose na audience yabwirwaga niba ushaka kumenya na history yabyo amateka yabyo ukabuyazi byose biragufasha gukora study neza ubyumve rero bitandukanye n'ukuntu mu Kinyarwanda babitwandikira ntawo bihuri umugabo ari kuvuga ngo tugere ku ndunduro ku mwanzuro dufata umwanzuro ko nta mbaraga zacu dushyiramo ko ari Imana idutera gukora no gukunda ibyishaka nicyo yavugaga urakoze Imana ishimwe cyane ibintu rero iki byumva yero bwa mbere bisome ari ukuntu nyine umuntu afata nk'umurongo agatera hariya ukabukubise kuri status ukanza abantu ibyo bintu itarasobanukirwa nawe ubwawe bigutera ubwoba so ndizera yuko abakunzi b'ubutumwa bwiza ndetse n'abandi bazakomeza kubisobanukirwa ibi bintu biraza kubafasha amen bo reka tujye ku kibazo cya gatatu kibazo cya gatatu ndakibariza Apostle Dan ni kibazo dusanga mu gitabo cy'Abaheburayo ibice 10 umurongo wa 26 kugeza kuri 29 haravuga hati niba dukora ibyaha nkana tumaze kumenya ukuri ntihabasigaye igitambo cy'ibyaha my god keretse gutegerezanya ubwoba gucirwaho iteka no gutegerezanya umuzinyo umuriro w'inkazi uzarya abanzi b'Imana wasuzugiye amategeko ya Mose ko atababarirwa ahubwo bakamwica abagabo babiri cyangwa batatu bamushinje nkaswe ukandagiye umwana w'Imana agakerensa amaraso y'isezerano yamwesheje agahemura umwuka utanga ubuntu ntimugira ngo azaba akwiriye igihano gikabije cyane kuruta bya bindi ikibazo kirahangaha rero ni kingiki hano urebye ni nkaho berekana yuko still agakiza haracyarimo dute nukuvuga ngo nuramuka wibeshye ugakora icyaha ni ukuvuga kandi ukabikora nkana aka gakiza gashaka kukwamburwa ubwo rero nkibaza ese ahangaha ntabwo haba harimo nuza contradiction ko tuzi ko agakiza ari akiteka hano tukaba tubona yuko iyo umuntu akoze icyaha akagikora nkana ikibe kimutegereje ngo ni umuriro w'inkazi ubwo nabwo yenda ku muriro kuko abantu benshi bazi umuriro w'inkazi nabwo muraza kudufasha tumenye uyu muriro niba koko uyu muntu waha agakiza akiteka ashobora kuza kukamburwa then wa muriro w'inkazi ukaba wamutwika kuko abantu benshi nibo batinya aha niyo abantu benshi bahageze bagira ikibazo bakaba ngo aha tugomba kwitonda kuko agakiza murebye nabi kabisa mwagatakaza then uyu muriro w'inkazi ukazabarya murakoze cyane urakoze cyane hari ibintu biba bitangaje uriya hari ibintu biba bitangaje
Again, reka nongere nshimangire ko impamvu ki utate kazagakiza ntaranasoma ntanga nongere numvikanishe igisobanuro uhagakiza urabona hari ibintu bita dehumanization iyo ushaka umuntu kumukubitira mwigunira no kumuhohotera uko wishakiye ubanza ukamwambura ubumuntu ukamwita icyo atari cyo ukamumanurira agaciro ukamwambura agaciro nk'umuntu warangiza ukamugirira nabi nta kibazo ufite kuko wumva ubyemerewe ubiherewe uburenganzira ushaka guhohotera umuntu wabanje kumudehumanizing buriya rero y'abantu bashaka ko agakiza kabike igihe gito barabanza bakakangiza bakakambura kamere yabo again nabivuzeho ndavuga nti abantu nibumva agakiza be kumva ko ari akantu gato kuko iyo uvuze agakiza ari igihe bisona mu kinyarwanda nk'akantu ariko ni gushaka kumvikanisha ko agakiza turi kuvuga umukiza n'umurimo we kuri hari ikintu kindi tukwiye kuzitondera abantu bose hari ibintu byinshi abantu bakiza basa n'abarega abo bizera agakiza k'iteka ukagira ngo bari gukestiona cyangwa bari kwibaza kubizera kumbe bari gukestiona umukiza n'ubushobozi bwe bwo gukiza by'iteka my god aha rero nawe ni ukuhitondera kuko usanga abantu bari gusuzugura umukiza batabizi kuko niba agakiza atari igihangano cyanjye utangiye uri kugapfobya ko ari akantu karaho ubwo mu by'ukuri utekereza kuri gupfobya njye bari kuri gupfobya wa gatanze ndetse n'uwaga n'agaciraga icyo rero ni ikintu dukwiye kumva so kubw'ibyo rero agakiza ntabwo tugatwaye agakiza karadutwaye amen kuko gakomeye n'icyo nkubaza okay niba agakiza karadukijije ubwo wakijije nde ninde uwakijije ni agakiza uwakijijwe ni we muntu so icyo cyagukijije rero gifite imbaraga zikomeye so nicyo kigutwaye kirakubasha n'ukibasha donc karakuba uko karagufashe karagukiza kubw'ibyo ntabwo ari wowe ukarinda ugatwaye ugaproteja niko kakurinda niko kagutwaye niko kakubeshejeho niko kaguteruye ubwo kandi niba agakiza ari Kristo ubwo Kristo ni ukuyoboye ni uguteruye ni ukurinda ni ugukiza nicyo tuba tuvuga bikwiye kumvikana rwose hano rero muri uyu murongo ni umurongo nawo utangaje tubusomye mu gitabo cy'Abaheburayo Abaheburayo turi mu gice cya 10 na abantu bazi igice cya 10 uko gitangira guhera ku murongo wa mbere amategeko yari igice aha uburyo amategeko yari igicucu cy'ibyiza byari kuzaza yarangiza gusobanura ibyayo mategeko n'iby'ibitambo yuko bitashoboye kubikora imana ikishimira yesu ategurira umubiri ukitegurira umubiri we akavuga ngo ndaje mana nkore gushaka kwawe ari kutwereka ko hari amategeko hari n'ibitambo bitashoboraga kweza umuntu neza bitashoboraga kumutunganya rwose ariko haboneka Kristo Yesu wavuga ngo aje gukuraho ibyo bitambo byose kandi akaba hagije nuko kuza kwe icyo gice cyose iri kugisoma niyo context niyo kuko twibutse ko batubwiye kuri context ni byiza kureba nibura no kuhera ku murongo wa mbere iyo ugeze rero kuri uyu murongo ni yavuga ngo rero niba dukora ibyaha nkana ikindi twitaho ni bande ari kubwira mureba ko iki gitabo umutwe wacyo handitse Abaheburayo ariko buriya umuntu ashobora kubaho ubuzima bwe bwose ari umwizera atabona ko ari kubwira Abaheburayo cyangwa ngo yibaze aba Baheburayo niba icyo nicyo kiri important cyane twashaka kuvuga ngo ni abakorino agashaka kubisunikira abakorino ariko Abaheburayo batandukanye ni bande yego hano Abaheburayo ni bande reka kandi nenzeho n'aka kantu nabonye abantu bamwe babivuga gutya ariko siko biri batekereza ko iyo
shatse kubyigaho no gushaka kubicukumbura kubyumva neza gutya bahita bavuga yuko ngo uba wirengagije umwuka ubwo nyine iyo ugiye kubumwuka wirinda ahubwo ibyo bintu ukajya ubyumva nk'uko umwuka yera ari kubikubwira umwuka wera umwuka wera nawe ntazwi umwuka wera n'umurimo we n'icyo ari cyo nabyo nabonye bitazwi numva ngo yarabeshyewe kuva ku kwitangira kugeza ku iherezo ntabwo umwuka wera ari we muswa umwuka wera niwe wenda kuri ibi bidasobanutse bya Kristo tutumva tutakumva mu bwenge bwacu akabidusobanurira uyu mwuka wera ni udufasha no kubyumva amen amen numva ngo ni uri kubyiga cyangwa uri gusoma nabwo nanone ari ubwenge gusa oya ni umwuka wera udufasha kubyumva ndabibutsa ko Imana itamenywa ubusanzwe ariko Imana itamenywa dufashijwe n'umwuka wera tumenye Imana itamenywa amen agira access mu ndiba y'indiba y'ikimana iri cyo muri kamere yayo so dushobora guhishurirwa Imana no kuyimenya bitewe n'ubufasha n'umwuka wera amen haleluya reka mbarengereza hakanako nyamara siyo yonyine tumenya natwe dushobora kwimenya kubwo ubufasha bw'umwuka kuko nta muntu wakwimenya adafashijwe n'umwuka wera n'ukuvuga ngo kwinjira muri muntu nyawe ukamwumva ijana ku ijana uko Imana imwumva ufashwa n'umwuka wera amen n'Imana kuyumva kwiri ufashwa n'umwuka wera so ni gushaka kumvikanisha yo kumwuka wera yuko udufasha no kubyiga neza n'utuyobora mu byukuri byose Imana ishimwe cyane amen Imana ishimwe so muri iki gice cya 10 yuko ngo 26 baratuye ngo niba dukora ibyaha ntana uzigu ijambo nkana bishaza kuvuga ngo ikintu kugikora ukizi kwari kibi sibyo niba dukora ibyaha nkana tumaze kumenya ukuri yaba hagisigaye igitambo cy'ibyaha okay urumva buryo iryo jambo rimeze nibyo ukibyumva gutyo wahita uvuga utaha in fact umuntu ukunda abantu bakunda gukoresha rino jambo akenshi iyo bari kuryigisha bo babikuyemo bakunda kurikoresha mu rwego rwo kuducira urubanza twebwe tworoheje hanyuma bo bakomeye bakarikoresha bikuyemo no kutubwira ko bo nta cyaha bakora kandi n'icyo bakoze ntibaba bagikoze nkana se nkana ubwo butumva nkana ariko n'iryo jambo rero nshaka gufasha kumvikanisha mu by'ukuri n'ibi bintu ari uko bimeze utarakora icyaha nkana n'indi nta n'umwe n'indi uzasurvivinga n'indi uzarokoka icyaha biciye mu cyo wagomba gukora ntugikore icyo ni icyaha ubu se ntabwo abantu bazi ko gusura abarwayi ari byiza nese bajyayo iminsi yose bajyayo ntibajyayo none si atagiyeyo kandi yari abizi ko kujyayo ari ngombwa ubwo nta gikoze nkanara niyo ngingo icya kabiri icyo wakoze uzi nyine ko ari kibi seen by commission icyo wakoze mu myumvire y'aba bumva icyaha muri ubwo buryo icyo nacyo twakishyira muri kategori nkana icyo wakoze waruzi utagombye gukora wakoze icyo wagombaga gukora utakoze kandi usanzwe uzi ko ari ngombwa kugikora hari noneho icyo ubufatanye seen by association kimwe bavuga ngo banshutse bashutse rero buriya ntibaho buriya bashutse ni uburyo bwo kwirengera bwo kwitwaza kenshi umuntu aba abizi kandi abireba ubwo icyo ngiye ndi gushaka kumvikanisha ni iki twese nta n'umwe uvamo niba ari ibi nta n'umwe urokoka guhera kubyigisha n'ababyigishwa mu gatebo kamwe iki rero nicyo gituma dukwiye kubyumva neza kuko aratubwiye ngo niba dukora ibyaha nkana nabo babivuga niyo waba ubiririmba nawe rero icyaha wakoze cyangwa ukora uzarebe niba utakizi ni ukuvuga ugikora nkana kubw'ibyo nawe uri mu gatebo k'umuriro
kumbuko bimeze niba ruko mwimi ijambo ari ukuri rikwiye gusobanura ne nanu muzarokoka mwaba murabizera cyangwa mutize mwaba muzi cyangwa mutazi ubwo mwese mukubira mugabe kuko ari ukuntu abize baratavuga ngo ariko ngiye nsaba imbabazi hano aratubwiye ugikoze nkana imbabazi zanditse nta kindi kintu kiba kigihari cyo kugufasha ndagira ngo kuko buriya nabonye ari ukuntu amategeko atanzwe yatangiwe mu kumusozi bayakirira mu kibaya kuyakirira mu kibaya byavuze ngo ntago bayakiriye mu bukana bwacu nanubwo bayakiriye ku rwego yarariyo kubw'ibyo bayamanuriye bagiye kuyaha ibisobanuro bitari byo bayayita icyo atari cyo bibwire kaje kubafasha gutungana kumbaje kubafasha kubona ko batatungana kandi bameze nabi rwose iyo ikintu gitanzwe umuntu akagifata akagimanurira agacira akacyangiza gituma atumva intego y'ibi byose ikintu ndi gushaka kumvikanisha ni iki reka tubiha agaciro bifite amen niba dukora ibyaha nkana tumaze kumenya ukuri ubwo ndi kuvuga ngo nta n'umwe uvuyemo musururu moja ubwo ni ku murongo umwe abantu bose batwikirwe hamwe that is what you mean nicyo byakavuze ariko ndagira ngo none twite cyane kuri ibi bikurikira icyambere audience ari kubwira abantu ari kubwira abandi hano urumva bizera bahita bishyiramo batavate nyine twaramaze kumenya nyine twiyo twongiye tukagira icyo dukora kandi ibyo ndi kuvuga birirwa barabizi nabo ubwabo ku ibyo bakora babikora babizi so kubw'ibyo rero byabivuga ko ni haba hagisigaye igitambo cy'ibyaha so we need to understand that igitekerezo kiri aha ni ikiye Paul ari kubwira abantu uyu wanditse abaheburayo ari kubwira abandi ari kubwira abaheburayo aba baheburayo ni bande yabwiraga muri iki gihe twumve context y'igitabo igitabo cy'abaheburayo ni igitabo kiri transitional book ni igitabo uyu wanditse abaheburayo ndi muzajya mubireba bisa nkaho guhera yewe ku gice cya mbere cya kabiri cya gatatu cya kane cya gatanu cya n'iki gice cya cumi turimo akora comparaison kugereranya ageranya ibyo mu isezerano rya kera akerekana ibyaje bishya akerekana ubuturo bwera uko bwari bumeze akerekana ibyo dufite uyu munsi wa none akerekana ubutambyi bwa kera akerekana ubundi bushya bukwiye kuba buhari akerekana amategeko akerekana n'umurimo wa Yesu wo kuducungura mbega harimo ibigereranyo agerageza gutera itoroshi mu bya kera kugira ngo abikompare n'ibishyashya icyo yego niki rero cyatumaga bikora bino bintu ni ukubera ko aba bantu b'abaheburayo ndagira ngo witondeye ikintu cyitwa abaheburayo ubundi abantu ntibazi ko aba idini rya giheburayo reka mvuge idini rya kiyahudi Jewish iryo ryitwa Judaism Judaism ni idini ukwaryo bari bafite amasezerano bari bafite mu byahanuwe byabo bari bazi uwitwa Mesiya ko azaza bari bazi ko Mesiya azaza ariko uburyo bari bamuzi n'uburyo bari bamutegereje siko bamubonye sinako babibonye muri uko kuza kwe urebye barabirebye babona ntibiri kuvamo neza ukurikije ibyo bafite mu nyandiko zabo bituma bamurejeta bituma batamwemera nawe Yesu yari yaje kuri inshuro araza arapfa arangije arazuka niba mwibuka n'umwenda ukingiriza ahera w'urusengero wari waratabutsemo n'igihamya cy'uko Imana ikuvuga ngo ibi ibisanzwe bikorerwa aha iherezo ryabyo byaje ntabwo Imana ikibishyigikiye ko ntabwo ikibitwikira nacyo gutwikira gihari nta kimana igishyigikiye kuri ibi by'uru rusengero harimo gutanga ibitambo harimo gutanga ihene harimo kuzana intama ibi bintu byose bikwiye guhagarara ubwo umwana w'intama w'Imana w'ukuri yapfuye akazuka ariko aba bayahudi bo ntibabyakiriye ntibiyumvishaga ko mu minsi itatu umuntu yabihindura byose abo rero bari aho muve nibo uyu mwanditsi ari kwandikira ari kubwira ari kubabwira iki rero
ari kubabwira ko bamaze kubona Yesu bamaze no kumwumva ntabwo bamwemeye ngo bizere yuko gupfa kwe bihagije kugeza iteka ryose ko bikuyeho bya bitambo bindi byose bari basanzwe batamba ahubwo basuzuguye icyo ngicyo cyakozwe n'umukiza Yesu bo bigumira n'ubundi muri bya bindi byabo bya kera mwibuke iki rwandiko ruri kubigisha kuva mu bya kera baza mu bishya niyo mpamvu harimo amakomparezo muri iki gice cya 10 rero dusomye kuri wa murongo noneho nsubiremo keretse harandi ubwo narinjeze 27 nsubire 26 niba dukora ibyahangana tumaze kumenya ukuri niho bagisigaye igitambo cy'ibyaha right keretse gutegereza nyubwoba gucirwa kwiteka no gutegereza umuriro w'imezi uzabya abanzi b'Imana wasuzuguye now mu rwego rwo kugira ngo abisobanure akoresha comparison nanone akoresha ikigereranyo ngo wasuzuguye amategeko ya Mose kwatababarirwaga ahubwo bakamwica abagabo babiri cyangwa batatu bamushinje si umuntu mu gihe cya Mose yabaga yishe amategeko ayasuzuguye amategeko ya Mose iyo yasuzuguraga ngo bamuhaga igihano cyo kumwica urumva urwego byari birego ngo baramwicaga none aravuga ngo nkanswe ukandagiye umwana w'Imana urumva ikintu cyo gukandagira umwana w'Imana agakerensa maraso y'isezerano yamwejesheje ndetse ni gutukerensa maraso yakwejesheje nuko utemera ibyo kwezwa kwawe nuko utemera kandi maraso yakwejeje nicyo atubwira agahemura umwuka utanga ubuntu the spirit of grace uyu mwuka utanga ubuntu ari kwereka ko nibi bikorwa byose byakorewe byadukorewe nta kiguzi dutanze umwuka w'ubuntu niwe uhishura uyu murimo avuga ngo agahemura umwuka w'ubuntu ngo ntimugira ngo azaba akwiriye igihano gikabije cyane kuruta bya bindi niba abandi bo barasuzuguye amategeko gusa yatanzwe na Mose noneho nkanswe umwana w'Imana yarangiza agakerensa amaraso y'isezerano yamwejesheje agahemura umwuka utanga ari kuvuga ngo bano bari abantu bumvishije babonye Yesu igihe aza ariko aje nibemera bakerensa basuzugura bakandagira umwana w'Imana nibyo yakoze byose icya kabiri ibyo amaraso ye yakoze barabyanga bajugunya kure icya gatatu basuzugura n'umwuka wera uri kubahishura ko ariho umurimo kuko muri iki gice cyacu batubwira yego ngo nicyahamya niwe mugabo uhamye niwe uhamye so nawe baramusuzugura aravuga ati se namwe mumbwire mwebwe uwaruje kubakiza ikintu cyonyine cyari kubakiza n'umwana w'Imana amenye n'amaraso ye ku bwanyu mwese abaye ukuraho ibya kera byose ngo abahe ibishya none ni mu bisuzugura mukabitesha agaciro mukabyanga kandi mwabibwiwe ese hari ikindi gitambo hari ikindi kintu mwakora ngo mubabarirwe hari ikindi kintu mwakora ngo mukizwe hari iki hari akandi gakiza mwategereza mu gihuka bazaniye mu mwanze nicyo yavugaga ku murongo wa 27 atubwira 27 ngo niba dukora ibyangana sicyo yita gukora ibyangana ni ugufata ugapfobya amaraso y'umwana w'intama w'Imana ukanga umukiza Kristo Yesu ukanga n'umwuka w'ubuntu ibyo byose ukabizingira hamwe ukabijugunya hakuri nibyo aba baheburayo bakoze aravuga ni mubikora gutyo hari akandi gakiza hari nese niki ninduri bubakize wundi niba umukiza muri kumwanga ntabwo yavugaga ko ari abizera abizera rero twizera umwana w'Imana w'Imana abizera twemera ibyo amaraso ye yadukore abizera kandi twakiriye iby'umwuka w'ubuntu yaduhishuriye ku bw'uwo murimo ku bw'ibyo ibi ntabwo ari ibyacu ibi yabibwiraga abangaba bahakanaga ibindi bibi ubwo n'undi muntu wese wahakana ibyo ngibyo bose bari mu gatebo kamwe amen amen thank you so much urakoze cyane bose uduhaye umucyo kuri iki gice kuko n'abantu benshi bakigisha ugasanga babijyanye mu buryo butari bwa ariko ndizera yuko bigize umucyo ukomeye cyane ndizera yuko abibwiraga iby'umuriro ngo
Okay, ni wari zeye Yesu ufite ubugingo buhoraho. Amen. Kandi agakiza ufite nakiteka kuko gatanga n'uwiteka. Amen. Ubwo rero ibi ngibi ntabwo bikureba. Amen. Amen. Niho mwanze. Okay, reka dukomeze ku kibazo gikurikiyeho. Hari ikibazo giye kubaza Pastor Joseph. Dusanga mu gitabo cya mu rwandiko rwa kabiri Paul yandikiye Timoteyo ku bice bibiri umurongo 11 kugeza kwa 13 haragira hati iri jambo ni ryo kwizerwa ngo niyo twarapfanye nawe tuzabaneho nawe tuzabanaho nawe yego kandi nitwihangana tuzimana nawe naho nitumwihakana nawe azatwihakana kandi nubwo tutizera we aho ahora ari uwo kwizerwa ahora ari uwo kwizerwa kuko tabasha kwivuguruza ahari ikibazo rero still ni ikibazo kijyanye n'ubundi n'imyumvire ku byanditswe kwa kundi umuntu ushaka kuza ugafata umurongo umwe ugashyira hariya kandi utabanje kureba yenda context uri kuvugirwa hano bari kuvuga ibyo kwihakana none se agakiza kiteka none ngiye kutwihakana kandi uko kwihakana sinzi aho uri bugane ibi bintu bisomye bwa mbere byagucanga ugahita wanga bibiliya ngiye niyo mbona ndagira ngo dufashe kuri iki kintu tujyanye n'iri jambo bakoresheje kwihakana kandi kutwihakana ari waduha kugakiza okay urakoze nanone kanihute cyane kugira ngo mbanze ndemereze ikibazo urebe uburyo abantu basoma hanyuma gakonkira none nze kukwereka uburyo bwiza bwo gusoma kuko usomye neza witayo kuri buri interuro yakoresheje biroroshye kubitahura ariko reka mbanze nkoresha uburyo butari bwo abantu basomamo kuko ni byiza gusanga umuntu mukenyoma cyamubaza ukamufasha kubona ukuri nibwo kwa appreciating nibwo kwishimira ngo kandi nitwihanga sorry kamere 11 iri jambo ni ryo kwizerwa ngo niba twarapfanye nawe tuzabanaho nawe iryo jambo ni ryo kwizerwa ubwo agakotinga ko ngako 12 akavuga ngo kandi nitwihangana tuzimana nawe nawo nitumwihakana nawe azatwihakana ati aha ntubireba umwihakana azakwihakana bebe 13 ngo kandi nubwo tutizera bahora ari wo kwizerwa ubwo ahora ari wo kwizerwa kubera iki kubera ko yavuze ko iryo jambo ari ryo kwizerwa urumva none niba cyo kamwihakana uwo ni wo kwizerwa azakwihakana azubahiriza gahunda yo kuba ari wo kwizerwa uwo ni umwihakana nta kibazo nawe azakwihakana noneho ngo 13 ubwo ari kukubwira ngo ubimenye ko wowe nubwo utari wo kwizerwa wowe nuwo kwizerwa mbese ntupime kuko kukwihakana birakwiteguye kandi ntiyivuguruza noneho agashyira ngo kandi ntiyivuguruza nta kwihakana bizaba ari ibyiteka ntago azivuguruza ubwo rero ugahita ujya ku bwoba bwinshi kumwihakana n'ibindi byose that's how it is preached nuko byigishwa ntago twatinya kuvuga ukuri ariko kuri tukuvuga mu rukundo Imana ikunda abantu niyo mpamvu ikunda ko babwirwa ukuri babohoke ikinyoma gishobora kuba cyaramuboshye uyu nanone ndagira ngo mbibutse ko ari Pawulo still yangingo ntago ashobora kwikontradictinga ntago yirwanya kamere kuri aka ko hepfo byonyine bibiliya yera birazwi ko bayisobanuye bayikura muri King James ibyo birazwi ku bantu bose ni ibintu bizwi niba utari ubizi ubwo nawe ubwo ubimenye kamfata ko kambere murebe byonyine ikibazo muri translation kamfata aka kanyuma kuko atabasha kwivuguruza muri King James baravuga he cannot deny himself ntago yakwiyihakana nakwiyihakana I cannot deny myself mu kinyarwanda baratubwiye ngo ntabwo kuko atabasha kwivuguruza isi reka noneho mbereke ikintu uba wirengagije niba ugiye gusoma neza harimo ikintu cy'ingenzi cyane aravuze ngo iri jambo ni ryo kwizerwa ngo navuga ngo agiye kuvuga ko gakurikira ariko benshi batitaho niba twarapfanye nawe tuzabanaho nawe ijambo ryo kwizerwa ni iri ngiri ntabwo ari byo kukwihakana nuko niba warapfanye nawe uzabanaho nawe ni igikorwa ngira na posa akunda kubivuga ni igikorwa yakoze tukagikorana cyangwa byitwa suneko
ikimubayeho kitubayeho ubwo ni igikorwa yakoze tukagikora n'ubwumvira iryo ni ryo jambo ryo kwizerwa hanyuma ubu turi gusoma neza 12 ngo kandi nitwihangana tuzimana nawe nitwihangana ni persistent nitwihangana nuba persistent kukumva ibingibi reka nihute singe muri details nyinshi kuko ndi kureba hano harukuru biri kugenda ngo kandi nitwihangana tuzimana nawe we shall reign with him tuzimana nawe nituguma mu kuba twarapfanye nawe tukazukana nawe ibyo akaba ari byo dutindaho aravuze ngo naho nitumwihakana nawe azatwihakana you see icyo nicyo kibazo kije nitumwihakana nawe azatwihakana reka mbabwire iri jambo nitumwihakana nawe azatwihakana mbere yuko ndivuga reka mbaho urugero just reka dusome ibindi byanditswe byanditswe bisobanura ibyanditswe nawe ushyiremo logique ntoya iyo mvuze logique mita nibuka ko abakristo benshi banga gutekereza shuti z'Imana amaraso ya Yesu yogeje ibyaha byawe gusa nagwa ari ubwonko bwawe ukwiriye gutekereza dutekereze gatoya mwari kuvuga ngo amen nawe mwicaye abefeso kansome ndasome imirongo just kubyumva abefeso 5:23 aranditse ngo kuko umugabo ariwe mutwe w'umugore we icyo si cyo nshaka kuvuga aravuze nkuko Kristo ariwe mutwe w'itorero ari ryo mubiri we Kristo niwe mutwe w'itorero itorero n'umubiri ako nakambire reka nongere nsome hahandi 12 naho nitumwihakana nawe azatwihakana tekereza neza niwe mutwe tukaba umubiri do you mean to say ko aziyihakana nicyo ugushaka kuvuga ko ari kuvuga kuko ihakana wowe kuko niwe mutwe wowe ukaba umubiri ubwo ni ukuvuga ni nka ubwawe umutwe wawe hakagira ibiwufata ugahakana umubiri wawe ko atari ibyawe nyine ukabyanga ikibikuraho ni muri uwo murongo ni muri still ni mu Efeso mu bakorino ba mbere bande 12:21 aravuze ngo ijisho ntiribasha kubwira ikiganza riti ntacyo mariye wumve cyangwa umutwe niwe Kristo ngo abwire ibirenge uti ntacyo mumariye mwumve Kristo ntashobora kubwira nicyo batubwiye Kristo ntashobora kubwira itorero umubiri ibirenge maybe reka ikiza tubwira ibirenge ibirenge katubishushanye n'umukristo uri date ukora amanyanga kuko ibirenge birandura bigenda mu ivumbi ariko uvuga ngo ntago umutwe ushobora kubwira wa muntu uri date ukora amanyanga w'umwizera ngo ntacyo mariye yani magambo singushaka agenda mu bigaragara ibi ni Paulo wabyanditse ndagira ngo nkwereke ko ntago yakwirwanya mu magambo ye niyo mpamvu still tugaruka gukora study nka byandi twavuga gukareba iri jambo rituruka he niyo mpamvu iri jambo iyo urirebye iri jambo avuga ngo kwihakana ngo nitumwihakana nawe azatwihakana rivuga ngo numwihakana azakwihakana ariko azakwihakana muye context tubyumve neza azihakana ko wamwihakanye niyo mpamvu epfo handitse ngo ntago he cannot deny himself ntago yakwiyanga ntago ya ubwo ikinyarwanda kiza ni iki ntago yakwivuguruza niko banditse ariko ntago ubwe yavuga igice cyangwa nagagisha kubwo wumva icyo yakana n'icyo ubyumve mu murongo mwiza ari kuvuga ngo icyo ari bwihakane we ni umwihakana na wazihakana ko wamwihakanye mwibuke nicyo yakoreye Petero ahakana kumuhakana kwawe ahakana ko wamwihakanye ahakana kumuhakana kwawe ni nacyo cyabaye kumusaraba kumusaraba mwibuke baramubambye ntibamushakaga bari bavuze nabambwe ariko mukujyaho yihakanye kumuhakana kwabo kuko yari ikimenyetso cy'urukundo rwari urukundo rw'Imana ruri gukiza aba bantu bari kumujugunya nicyo Petero nacyo cyamubayeho Petero Yesu yari yaravuze ngo umuntu unyihakana Yesu Matayo 10:33 niho usangi ibyo nshaka kuvuga yaravuze ngo umuntu nanyihakana mu maso y'abantu ngo nzamwihakana mu maso ya data ngo ni imbere y'itorero ry'abamarayika Yesu ari mu mubiri hanyuma wumve ibyo ni ibindi birebire ariko wumve igitekerezo kirimo icyo gihe yigishaga
ari mu mategeko yigishaga amategeko ubundi amategeko nicyo yigisha umuntu nakubwira ngo Imana izakwihakana ari mu mategeko Yesu yigishaga amategeko nababwiraga ngo barebe ibyo abafarisayo bababwira ariko nimwe ibyo bakora mu byirengagize hanyuma agiye kumusaraba kuko byari bihindutse tumaze kubumwe nawe mu kuzuka yica yabwira Petero nicyo gitabo nicyo narivuze uyu murongo aravuga ngo ese urankunda yabivuze trois fois undi yamwihakanye gatatu abivuga inshure eshatu aravuga ngo urankunda Petero yamubwira ndagukunda aragira intama ze arusubiramo bwa kabiri asubiramo bwa gatatu mu buryo bwo kwihakana Petero ko yamwihakanye Yesu yihakana nicyo ari kutubwira mwumve kubera iki yihakana ko tumwihakanye nuko turi umwe nawe twapfanye nawe tuzukana nawe kwihakana ngo kwihakana bingana no kwihakana umubiri we then ubwo byumvikane ukoresheje uyu murongo ushaka kuvuga ngo Imana izatwihakana ubutawusobanukiwe ahubwo uyu murongo uri kwerekana ko Imana itatwihakana murakoze cyane bo arakoze Pastor Joseph ko ibi bintu bifashe mu buryo bwabyo bizana ubuzima kandi ibyo dusanga muri Bibiliya reka mvuge izi nyuguti dusoma ibivamo birenze uko tuzisoma kuko ibiri hirya yazo ni ubuzima kubyumva rero nibwo buzima ni nako kwiyumva nubwo ngo kwimenya muri Kristo ni kwimenya ni kumenya uri we ukamenya ko uri urukundo kandi ukamenya yuko wakunzwe ugakunda urwo rukundo urwo rukundo kandi nirwo nirwurirwo amen bo reka tujye ku kibazo cya gatanu twihuta ndakibaza Apostle Dan ni kibazo n'ubundi kiri mu byanditswe kiri mu Baheburayo ibice bitandatu turasoma ku murongo wa mbere tugeze ku murongo wa 9 twihuta haragira hati nicyo gituma dukwiriye kuba turetse guhora mu bya mbere bya Kristo tukigira imbere ngo dutegere aho tugere aho dutunganizwa rwose twe kongera gushyiraho urufatiro bwa kabiri ari bwo kwihana imirimo ipfuye no kwizera Imana cyangwa ngo twongere kubigisha ibyo kubatizwa no kurambikwaho ibiganza no kuzuka ko bapfuye n'ibyo urubanza rw'iteka gatatu icyakora Imana nibikunda tuzabikora kane kuko bidashoboka ko abamaze kuvirwa n'umucyo bagasogongera Imana iva mu ijuru bakagabana ku mwuka wera bakanasogongera ijambo ryiza ry'Imana n'imbaraga z'igihe kizaza maze bakagwa bakavamo nibishoboka kongera kubahindura bashya ngo bihane kuko babongiye kwibambira umwana w'Imana bakamukoza isoni ku mugaragaro kuko dore y'ubutaka bwanyoye imvura yabuguyemo kenshi bukameramo imyaka igira akamaro ingirwa abuhingirwa buhabwa n'Imana mugisha umunani ariko niba mumeramo amawa n'ibitovu yego buhinyutse bugeze hafi yo kuvumwa kandi amaherezo yabwo ni ugutwikwa 9 ariko yego bakundwa nubwo tuvuze dutyo twiringiye kudashidikanya yuko ibyanyu birusha ibyo kuba byiza nuko bizazana agakiza ikibazo kiri ahangaha rero kiragira kiti nubundi turacyari kugakiza abantu bamwihakana bakavamo biragaragara yuko ntibashobora kongera guhinduka ni nkaho nabyo birakontraduiza bya bindi turi kuvuga n'ubundi ariko n'ubundi bifite injyana yabyo ikibazo cyangira ukiribaza ese wa mugani ko wumva abantu hari ukuntu umuntu avuga ngo yaraguye ibintu bijyanye no kugwa none bamubona yenda tuvuge yaraguye koko aba batyuka kabisa y'abantu none yava n'umubiri w'abantu birabirarangiye kabisa agiye mu muriro ugasanga nuko agakiza k'iteka turi kuvuga nabwo ugasanga hari ikibazo ese ukavamo bishatse gusobanura iki ujyanye ni context yenda tuvuge iki gitabo cy'Abaheburayo ibice bitandatu urakoze ya urakoze mpenzi nabyo twabirebamo twihuta Abaheburayo nyine icyo gice cya gatandatu nacyo iyo context iradufashe nihuse kubera ko iki hari
hari kindi hari indi nyigisho twigeze kuba dusobanura dusobanura birambuye igice cya gatandatu reka ngicemo gusa nihuta kugira ngo kubw'amahirwe yundi wese utarabyumvishije icyo gituma dukwiye kuba turetse guhora mu bya mbere bya Kristo hari ikintu cyitwa ibya mbere bya Kristo ibyo bya mbere bya Kristo ni ibiki hari ibintu again context hani riko twerekana bande bari kubwirwa abaheburayo abaheburayo hari myizerero bari bafite uko kwizera bari bafite ntabwo ari uko abakristo ahubwo kwari uko abakiyahudi Judaism aba baheburayo muri Judaism hari ibintu bizeraga hari ibintu bari bazi hari amahame yabo bagenderagaho cyangwa bemeraga ibyo bintu rero byo bemeraga mu buhanuzi bwabo byaje gusohozwa Yesu yaraje arabisohoza ariko nubwo yabisohoje bo ntibabibonye yuko wa wundi waje ari we Mesiya kandi ibyo yakoze yabisohoje bo bakomeza gutekereza ko bitarasohozwa so nico cya mbere yita dukwiriye kuba turetse guhora mu bya mbere bya Kristo ni ibiki ni ibyo ngibyo bo bemeraga byari mu buhanuzi bwabo ariko Yesu akaza kubisohoza abisohoje ntibabyemera ko yabisohoje so ni ibihurugero kandi bakomeje kujya babigundira twabisomye burya na amahame atandatu bemera bashyira ku mutima udashobora kunyeganyeza aravuze rero ngo nicyo gituma dukuriye kuba turetse guhora mu bya mbere bya Kristo tukigira imbere aho ngo tugeraho dutunganizwa rwose urumva harahandi dutunganizwa pana muri bya bindi bya mbere ngo twe kongera gushyiraho urufatiro rwa kabiri ari rwo kwihana imirimo ipfuye so kwihana imirimo ipfuye niyo ngingo ya mbere tugomba kureka uyu mwana zaratubwira ngo dukwiye kuba yose iki ni igitangaza urumva niba tubwiye ngo dukwiye kuba tubiretse dukwiye nyine kubireka biratangaje ko rero uyu munsi utanganyirizwa ntabwo wagera utunganizwa rwose ukihana imirimo ipfuye na icyo kwita rero imirimo ipfuye ibi byari myizerere y'abayahudi byari again nsubiremo babyita na mahama atandatu nyine ya Judaism so iyi mirimo ipfuye rero nayo ntugire ngo ni ariyo yose ibonetse iyi dead works ni wihanaga wishyira ku murongo ukurikiza amategeko niba ngo icyo bitaga kwihana ihane ujye mu murongo neza w'amategeko icyo nicyo bo bitaga kwihana mu bayahudi so niba utakebwe uri kumva bya bintu byose byo gukebwa ibyari byo kujabika ibintu byose bihura n'amabwiriza yabo so wagomba kubikurikiza ukaburihanye ukabuvuye mu byo uvuye mu kaburihanye ukurikiza amategeko iyo ni ingingo ya mbere icya kabiri akavuga ngo bwa kabiri bwo kwihana imirimo ipfuye no kwizera Imana no kureka kwizera Imana ni ikintu gikomeye so icyo bizeraga Imana niki bizeraga naho Imana bizeraga ay'Imana uku kwizera nyine kwabo kw'Imana icya mbere ndabibutsa ko nanone hano uku kwizera bavuga ni no ku mwisezerano rya kera iki nacyo ni ikindi kintu gikomeye cyane icyo nakwita kwizera Imana bari bafite ariko hano muri make yancishije muri make impamvu nabyo byasohojwe iki cyitwa kwizera Imana mwibuke kwizera kose bari bafite byari ari ibyiringiro bari bafite ibyo byiringiro bari bafite bapfuye batarabibona ibyo byiringiro icyo cyari ukwizera Imana yego icyo nicyo bari kwizera Imana ibyiringiro bari bafite ni Kristo Yesu so biringiraga nyine ko Mesiya azaza nicyo bizeraga Imana kandi noneho hano turi guhamya yuko yamaze kuza yari yaraje ariko kuri bo ntibamwemera ko yaje bakomeza gutegereza bizeye Imana ko ari byo bita ibyasezeranijwe tubona mu Magalatiya avuga ngo nyine ibyo byasezeranijwe ntabwo byavugaga imbyaro nyinshi byavugaga urubyaro rumwe ari rwo Kristo Yesu so muri makeya iki ni icya kabiri hanyuma ngo ikindi ngo cyangwa ngo twongere kubigisha ibyo kubatizwa na kubatizwa hano ni uburyo ni imihango bakoreshaga yo kwezwa of course bakoresheje amazi bya mikva uburyo abayahudi babikoraga bafashijwe n'abatambyi babo nabyo ni mu rwego rw'imihango n'imigenzo bibwira ko byeza umuntu bikurikije imihango nyine umuntu ashobora kwezwa kubera imihango n'imigenzo yakozwe so hano Yesu nawe yari yarabisohoje yerekana yuko nagiyo
uko kubatizwa kugikenewe kuberako uko kubatizwa babatizaga nako kugikenewe kuberako yahindutse yadungikiye ukwera kuva ku Mana kagira abakorino ba mbere 1:30 cyangwa ngo twongere kubigisha ibyo kubatizwa no kurambikwaho ibiganza ukurambikaho ibiganza n'igihe babanzaga kwatura ibyaha byabo barangiza bakarambika ibiganza ku ihene cyangwa se intama mu kuvuga ngo bya byaha by'abantu bigiye kuri ya ntama hanyuma ubutungane bwayo bukaba bubagiyeho kubera ko yagomba kuba nayo ari inzira nenge hanyuma uko kurambikaho ibiganza kuri izo hene iyo systeme yose y'ibitamba yaramavuga toya ibyo bintu byo kurambikaho ibiganza naga ari kwa kurambikaho ibiganza kuvugwa nanone mu isezerano rishya aho usengera umuntu urambikaho ibiganza bya Paul avuga ngo ubwo wibuke kwenyegeza Imana kuri niyo waheshejwe no kurambikaho ibiganza n'abakuru ahubwo kuno kurambikaho ibiganza ni kwa kundi barambikaho ibiganza ku nyamaswa mu bitambo ibyo bintu aravuga ngo navyo byarasohojwe so ikindi kubigisha no kubatizwa no kurambikaho ibiganza no kuzuka kwabapfuye kuzuka kwabapfuye nako bizeraga yuko abera bazazuka baranza bakaza bagatwara bagategeka ku butaka so muribuka ku munsi Yesu yazutse abera babonetse bazutse ariko Yesu arabatwara ntabwo bagumye handi hasi icyo nacyo cyarasohoye ubwo icyo nacyo barakizeraga icyo kintu nacyo kiza ku ikindi avuga ngo n'urubanza rw'iteka so bavuga ko Yesu azaza yicaye ku ntebe ya Dawidi acire imanza akora imanza aci imanza nyuma y'ikibi byose bibaye Yesu uyu munsi arimye mbega ibyo bashakaga byose bavugaga Yesu yari yarabisohoje ariko kuri bo ntibabibonye so niyo mpamvu rero umwanditsi atubwiye ngo nicyo gituma rero dukwiye kuba turetse kuguma muri ibyo bya mbere bya Kristo kuki byarasohojwe ahubwo twigiraho dutunganirizwa rwose umurongo wa kane kuko bidashoboka ko abamaze kuvirwa n'umucyo ni bandabo abantu nanone bari kuvugwa aba baviriwe n'umucyo aba baviriwe n'umucyo Yesu Kristo niwe mucyo wabari mwisi so yari yaraje baramubonye baviriwe n'umucyo abana nawe bagasongera impano iva mu ijuru niwe mpano yavuye mu ijuru bamusogongeyeho bakagabana ku mwuka wera of course babonye umwuka wera muri iki gihe umwuka yera yaraje umwuka yera bamusogongeraho baramubona ariko ibyo nago bivuze yuko bemeye ibyo iyo mpano yavuye mu ijuru iby'uwo mwuka wera mbega urebye bagumye mu bya mbere kandi ibindi byaraje ibishya bakanasogongera ijambo ryiza ry'Imana ariryo Yesu yabigisha ry'intumwa zigishije 12 arizo Paulo yigishije byose iryo jambo barisogongeye ngo nimbaraga zigiye kizaza hari igihe cyari kirimo kirangira n'ikindi cyari kigiye koza icyari kirimo kirangira ni icya mbere cyagombaga gusozwa ku musaraba bahabwa indi myaka 40 ya transition kugeza muri 70 urusengero rusenyutse iyi yose nibyo bita iki igihe kizaza nico giye twebwe turimo igihe cyarimo gishira nico giye cya mbere cyagombaga gushira n'umusaraba ariko kuko batabimenye bongerwa imyaka 40 kugeza igihe urusengero ruzasenyuka igihe urusengero rusenyutse ubwo icyo gihe cyose kikaba kivuye icyo batestinze rero icyo basegongeye n'imbaraga twebwe zitari zigiye kizaza ahubwo zigiye cyacu amen icyo twe tubona hano ngo rero ngo maze bakagwa bakavamo aba yararimo abwira mu kubyanga nuko bise ubu ni nahantu namwe misezerano rishya habwe ibyo kugwa no gusubira inyuma iyo mirongo ntibamo ibyo no gusubira inyuma iyo bintu biba mu isezerano rya kera ni uwo murongo bajya baterura bakawambutsa umusaraba cyangwa yarakotinze ibyo mu isezerano rya kera ibyo ndi kuvuga ni uguterura umurongo ukawambutsa umusaraba ariko mu by'ukuri ugumishije ibintu mu mwanya wabyo wahita ubona ko nyuma y'umusaraba ibyo bintu ntabwo bikora kwa rubundi buzima bushya butangira so n'imbaraga z'igihe kizaza urumva nicyo gihe cyacu maze bakagwa bakavamo mbega bakabira bara abo bantu bose bari basogongeye byo barabibonye ariko barangije barabyanga muri uko kubyanga nibyo atubwira maze bakagwa bakavamo nibishoboka kongera kubahindura bashya ngo bihane kubera iki kubera ko niba banze se niba bakomeje kugundira ibya kera kandi byarasohojwe niba bakomeje kugundira ya mahame atandatu y'abayahudi nizo doctrine zabo bakazigumaho ese none barakizwa ni iki mwibuke ni nka bya bindi bimukije cya 10 nubundi aravuga ngo ntibishoboka byashoboka se bite kandi bamwanze umwana w'Imana iyo mpano yo mu ijuru uwo mucyo wavuye mu ijuru niba witeho
none aravuga ngo kuko babongeye kwibambira umwana w'Imana bakamukoza isoni ku mugaragaro ya icyo baba bakoze ni bande se bana mubambye n'ubundi n'abatware babo nibo bamubambye icyo ari kuvuga kongera kubamba ni nko kuvuga ngo ntibemere ibyo gupfa kwe ibyo kubambwa kwe kwa mbere babiciye amazi ntibabyemera barabisuzuguye so baba bashaka ngo none akavuga ngo bisa nkari kongera kumubamba yo si ni context abo ngo kuko dore iyo butaka bwanyo y'imvura yabuguyeho kenshi bukameramo imyaka igira kamaro abahingirwa ababuhingirwa bahabwa n'Imana umugisha si cyambere arimo ibintu bibiri hano cyambere kubijyanye n'abayuda hano nibo yavugaga ati n'ubukuri Yesu yaje baramubona ibyo byose barabikoreye bameze nkaho bakiri imvura ivuye mu ijuru Yesaya yari arahamye iby'imvura iva mu ijuru ari kuvuga uburyo ubutaka bumanurirwamo n'imvura kandi iyo ubutaka bumaze gutoha burera kandi nago ngo bimeze rero nk'ijambo ry'Imana rimanuka rikagera mu butaka nirizayisubiraho ritajyanye iminyago ritageze ku ntego yayo iryo jambo ni Kristo Yesu waguye mu butaka ubutaka ni iki n'abantu abantu bavuye mu butaka muri make yamavuga ibyo kwiyunga n'abantu bakaba umwe n'umuntu ubundi umuntu agaba productive akashobora gutanga umusaruro ariko kurundi rwa nanone byerekanaga bise rero ko bari baraviriwe umucyo barabibona bimeze nkaho umucyo wabaviriye byakagombye kuba byaratanze umusaruro iyo mu byukuri bemeri y'imvura yabamanukiyeho nta kibazo bari kugira ariko reba icyavuga ku munongo ukurikira ngo ariko niba vumera mamahwa n'ibitovu nabibutse iby'amahwa n'ibitovu ko byabaye myitangiriro ibyo myitangiriro biturutse kwa Adamu niba nuko niba bamera mamahwa n'ibitovu ngo ni umuvumo bagumye mu bya kera bagumye mu bikomoka kwa Adamu bagumye mu bya kera na amahwa n'ibitovu nibyo bimera buba buhinyutse bugeze hafi yo kuvumwa kandi amaherezo yabwo ni ugutwikwa so hari no kurimbuka kwa Yerusalemu kwari kugiye kuba ari kuvuga hari abatarumvishije ibyo yababwiye bose bapfiriye i Yerusalemu nyamara bo yabwiye bakumva bo barahunze bavayo nkuko tubibona muri Mateyo 24 so kubwibyo icyo ari kwerekana nta nubwo ari kuvuga twebwe nanone nta nubwo ari kuvuga bizera bizeye umwami Yesu yaremerekana abantu bari bafite ikibazo kibyabaye bagumye mu bya kera bari bafite banze kwemera ibishya nyamara twebwe turi mu bishya kubwibyo binanubwo bitureba umunongo wa 9 uravuga ngo ariko bakundwa amen none aho tuzira ariko bakundwa nubwo tuvuze dutyo twiringiye tudashidikanya yuko ibyanyu tubahaye urugero rwabo ariko noneho mwebwe bakundwa twiringiye tudashidikanya yuko ibyanyu birusha ibyo kuba byiza nkuko bizazana agakiza so nabwo hano abakundwa bari kuvuga the beloved abakundwa n'abakundirwa mu mwana abamwizera kuko bari nabana mu mwana kubw'ibyo abo nibo bitwa abakundwa ndavuga ibyanyu ni byiza ibyaba ni urugero yaduhaga ibiturebe ibyacu ni byiza Imana ishimwe arakoze cyane yewe aya makuru araturuhuye ariko numva amakuru yumvisha amakuru nakuruhure usanga ugira ibibazo ndibaza ko aranga twasoreze ibibazo tuzare buryo twongera indi session y'ibibazo n'ubundi utaha ariko nsoza yenda reka mbaze Joseph niba ari kindi kintu gito yakongera noneho gusonza ya urakoze nta mu byukuri ibi bibari ngombwa biba bikenewe ko abantu bumva ukuri mu buryo butuje kandi dukwiriye gukunda kwiga no kwigishwa kubera ko umuhanuzi yarantu yaravuga ngo ubwoko bwanjye bupfuye buzira kutamenya urupfu ruri mu kutamenya ntabwo urupfu ari imbaraga nyinshi za Satani akoresha yica abantu ntabwo ibyo duhura nabyo byose bituruka kuri Satani ahubwo bituruka mu kutamenya kubera ko Satani yaranatsinzwe ushobora kuvuga ati Satani afite imbaraga ye nta kibazo ubwo nturamenya yuko yatsinzwe niyo mpamvu nshimangira ko ni byiza ko dukunda kwiga kandi twitonze ukumva ugakora neza ibijyanye n'ibyo ukwiriye kwiga ukabimenya nta kindi narenzaho kubwa impamvu z'umwanya ibyavuzwe ngire ngo byasobanutse ubwo ntibishobotse neza wenda ko birangira byose kubwa impamvu z'umwanya maybe dushobora kureba ko niba ari ngombwa twakomeza ko n'ibyanditswe byinshi
kandi ntago twabivuga ngo byose tubirangize nicyo wenda nababwira ntago twabirangize ariko no kugira ngo tubereke ko mu byukuri niba wize neza bibiliya nta hantu na hamwe muri bibiliya uzasanga hivuguruzanya duhereye kuri iyo ngingo y'ibyanditswe byinshi bishobora kwerekana ushobora gusoma aho kagira ngo biri guhakana ukuri ko kubagakiza ari akiteka kandi hari ibindi bishimangira ko ari akiteka ubwo rero study nawe kanguha umukoro kangu challenging kuba nawe wakomeza gushakashaka urebe koko washobora ku understanding neza atari ukurebera atari ugusoma bibiliya mu marineti yawe ari abantu bashobora gusoma bibiliya akayisoma na marineti yazanye imyumvire n'icyo ndi kuvuga byegezeyo usaba umwuka wera gufashe then nurangiza uwige bibiliya neza n'ukuri umwuka wera ari ngo gukore ku maso kandi nicyo twamuherewe kugira ngo tuyobore mu buryo kuri byose ndumva ari cyo navuga murakoze kama umwanya poso nyuma gana na dusoreza ya murakoze nanone reka twongere tubashimire nkuko babivuze niko biri nabwo imirongo yose dushaka kuyivuga ngo tuyisoze ariko nibura igitekerezo kirumvikanye ko iby'abantu bibeshyaho ni byinshi iyo umuntu abyumvishije mu mwuka wo gukwiriranya neza uhituvumbura ko bitirwanya ahubwo bitanga umucyo uhoraho twongere twibuke ka gakiza ari Kristo Yesu ugahoraho nako gahoraho ubwo adapfa nako nikazapfa ubwo adashira nako nikazashira dufite ubugingo buhoraho icyo ni ikintu cy'igitsika mutima ntabwo tubishidikanyaho so niwemere ibintu byose bituma unamuka cyangwa usohoka mu gukomera kwawe kubyagakiza ukwiye kugakomeraho muri ubu buryo bwo kuvuga ngo Kristo Yesu niwe tangiriro ni nawe banze byagakiza ni nawe udutwara muri ako gakiza ni nawe ukarinda ni nawe byose mbega icyo kintu n'ucyumva uzasanga ko uzaruhuka kandi uzaruhukira neza muri we kandi byo nabaga ari ibyo guhimba ahubwo niko kuri uko niko kuri ukuri nanone nawe ni wowe wa muntu ni Kristo Yesu Imana ishimwe cyane kubwo uyu mwanya reka dufata umwanya dushime Imana twese aho duherereye ndashaka ngo ufate umwanya wo gushima Imana ku bw'aka kanya mushimire data kuko yagukunze urukundo rutagira akagero urukundo ruhoraho iteka ryose ni urukundo rw'iteka rutari urwa rw'igihe gito nagira ngo twese dushime Imana jyase umunota umwe iminota ibiri tumushimire dushimire data kubwo urukundo mu izina rya Yesu Kristo data urakoze mu izina rya Yesu Kristo kubw'ubuntu bwawe butafite uko twabusobanura butagira